Ndabasuhuje inshuti bakunze b'Ibyaro TV, mudahwema kudukurikirana aho mugiye muherereye hose. Uyu rero ni umukobwa wanyu mukunda cane, mukunda muri benshi hano mu Rwanda ndetse n'ahandi henshi, dore ko ari umuvanzi cyangwa se umu DJ urenze, uvanga imiziki neza mu Rwanda ndetse n'ahandi, agenda ayivanga hagiye hatandukanye. Uyu rero bamwita DJ Ira. DJ Ira muramuzi. Uyu rero DJ Ira ni umukobwa witwa Iradukunda Grace Divine. Uyu ni umukobwa rero wavukiye mu Burundi. Uyu rero DJ Ira yavutse mu 1997. Uyu rero ni umukobwa ukomeje kubica bigacika, ukomeje kwigaragaza, ukomeje kugenda azamura cyangwa se yongera urwego umuziki uriho, awugeza hejuru. Ubu size tuvugana yaje mu Rwanda, ubu asabamo ubwenegihugu mu gihe bakibitekerezaho, mu gihe bakireba ko yaba yarabisabye abikuye ku mutima. Ariko uyu DJ Ira yari akomeje, dore ko yanagiye yivugira ko mu Rwanda gukoreramo amabizinesi agiye atandukanye ari sawa, dore ko haba hari umutekano usesuye, bigatuma inyungu yiyongera. Uyu rero DJ Ira ndakubwira ko ubu yahawe ubwenegihugu na perezida wacu, His Excellence. Uyu yahawe ubwenegihugu ubwo yagiye imbere y'idarapo akabirahirira, ndetse akanabisinyira n'amagambo menshi agiye atandukanye, avuga ati: "Niyemeje kuba mu Rwanda, nkaba umunyarwanda, nkaba umuturarwanda." Ubu rero mubwira ko ubu ubwenegihugu yabuhawe bidasubirwaho. DJ Ira rero yakomeje atangaza amagambo agiye ashimishije, avuga ati: "Ubu ngiye gukora umuziki wanje cyangwa se kuvanga imiziki nishimye, nuje, ndetse bizanarushaho kubikora neza kuko ubu nabaye umuturarwanda. Nanjye mbemereye ibintu bishimishije kandi biryoshye cyane." Uyu DJ Ira yakomeje anashimira ubuyobozi bwo mu Rwanda, avuga ati: "Byibura hari abantu beza, nta kubona abantu beza, ariko byangaragarije urukundo mumfitiye cyangwa se urukundo mugira ubwo mwanyakiye mukamfata neza, nimbashe kugira icyo mbaburana. Ndabashimiye mwese abayobozi bo mu Rwanda." Yakomeje anavuga ati: "Mu Rwanda hari umutekano uhagije kandi usesuye, ubwo tugiye gukomeza dufatanye nk'aba DJ cyangwa se abavanga imiziki, twese tugiye guhuriza hamwe kandi nizeye ko hazavamo ikintu kizima." DJ Ira ni umukobwa mwiza kandi ni umukobwa ukomeje kugenda agira abo afasha, cyangwa ukomeje kugenda aba icyitegererezo cya bake na bake, dore ko na DJ Crash yagiye yivugira ko kugira ngo abe umu DJ cyangwa se aze avanga imiziki, ashobora kuba yaragendeye kuri uyu DJ Ira, akaza kuko yakundaga kumukurikirana, bikamumotiva rero bigatuma nawe abasha kubikunda, kandi nawe ageze ku rwego rushimishije. DJ Ira anashimira aba DJ we bagenzi be bagenda bafatikanya imirimo ya buri munsi, ababwira ati: "Mwarakoze kunyakira, mwarakoze kumpa ikaze. Ndabashimiye rero aba DJ bose tugenda dukorana." Inshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, ni hano kirangiriye. Niba utarakora subscribe, share and comment, yikore kugira ngo ibindi biganiro tuza tubagezaho bize bibagereraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin. Ndabashimiye.